Hamjambo wafuasi wa masomo yangu, mwalimu ni Emmanuel Wiringima. Muraho, abakurikira masomo yacu. Mwalimu wanyu ni Emmanuel, ubwo banibwira abantu badukurikira bwa mbere. Mbibutsa kandi ko amasomo yacu y'Igiswahili mushobora no kuba mwareba n'andi yatambutse tuba twaragiye ducishaho twigisha kugira ngo koko ukurikira amasomo yacu agende yunguka ubumenyi mu Giswahili. Sasa leo tunasomo lipya kama kawaida. Uyu munsi rero dufite isomo rishya nkuko bisanzwe. Isomo ry'uyu munsi rero tugiye kureba inzego zitandukanye z'ubuyobozi ndetse tunarebe n'abayobozi baziyobora uko babitwa ariko mu Giswahili. Mukurikire rero ikiganiro kiri hagati ya Diri na Anita, aho bagiranye ikiganiro Diri amubaza ibibazo Anita amusubiza. Tuanze na somo letu ufuate. Mojajua mahojiano kati ya mojaji Adili na mojajua Anita. Iyo tuze mahojiano, mahojiano ni ikiganiro kiri mu buryo bwo kubaza ibibazo, hanyuma umuntu abaza undi nawe amusubiza, mbese ni interview mu rurimi rw'Icyongereza. Ubwo rero iyo tuvuze mujaji ni ubaza ibibazo, mujajiwa ni ubazwa ibibazo. Ubwo aha Adili ni ubaza, Anita arasubiza. Tunaanza sasa. Adili anauliza habari za asubuhi. Waramutse cyangwa se amakuru ya mu gitondo. Anita ni nzuri bwana, ni meza nyakubahwa. Adili unaitwa nani? Witwa nde? Anita ninaitwa Anita Bwiza. Nitwa Anita Bwiza. Adili umetoka wapi? Uturutse? Anita aramusubiza, nimetoka katika mkoa wa kaskazini, ni ukuvuga nturutse mu ntara y'Amajyaruguru. Ni mkoa ni intara. Noneho kaskazini byo ni Amajyaruguru, nk'uko twabibonye mu isomo ryacu. Hari isomo nigishijemo amerekezo, tubona ko harimo kaskazini, hari Amajyaruguru, kusini akaba ari ahajyepfo, mashariki ni burasirazuba, magharibi ni burengerazuba. Turi bubone mu isomo turi gusoza, ndagarura ndabibutsa uko tubyita bishushanyije. Ubwo rero nsubiyemo gato, nimetoka katika mkoa wa kaskazini, naturutse mu ntara y'Amajyaruguru, wilaya ya Gicumbi, wilaya na akarere ka Gicumbi, tarafa ya Manyagiro, umurenge ni tarafa ya Manyagiro, ubwo ni ukuvuga umurenge wa Manyagiro, kata ya Kabuga, kata ni akagari, ehe, ubwo ni ukuvuga kata ya Kabuga, akagari ka Kabuga, kijiji cha Gabiro, umudugudu tuwita kijiji cha Gabiro, ni ukuvuga mu mudugudu wa Gabiro. Ubwo rero nawe nkuko turi kwiga kubasha kuvuga aho duturuka, ushobora nawe gufata aho yagiye ashyira izina ry'iwabo, niba se ari buri mukoa wa kaskazini, ushobora kuhashyira mukoa wa kusini, mukoa wa mashariki, mukoa wa magharibi, wilaya ya Gicumbi ukahashyira wilaya ya Karongi, ya Kicukiro, tarafa ya Manyagiro, ugashyiraho nyine umurenge wawe. Ubwo niko nyine tuba tugomba kubyiga. Ni
akomeje aracyamubaza. Sasa Adira anaendelea, taja mikoa inayounda nchi ya Rwanda. Vuga cyangwa se garagaza cyangwa se tanga intara zigize cyangwa se zigize igihugu cy'u Rwanda. Aramubajije ngo navuge natange intara zigize igihugu cy'u Rwanda. Anita anasema mikoa inayounda nchi ya Rwanda ni intara zigize igihugu cy'u Rwanda ni mukoa wa Kusini, intara y'Amajyepfo, Kusini ni Amajyepfo, mukoa wa Kaskazini, intara y'Amajyaruguru, mukoa wa Mashariki, intara y'Iburasirazuba, mukoa wa Magharibi, intara y'Iburengerazuba, pamoja na mji wa Kigali, hamwe n'umujyi wa Kigali. Ubwo nkabibutsa ko iyo ari mikoa, mikoa ni intara nyinshi, ubwo ni mu bwinshi. Iyo ari mukoa dushaka kuvuga n'ubundi intara imwe tuvuga mukoa nyine. Niandie majina ya viongozi wa ngazi za utawala za msingi. Mbwira amazina y'abayobozi b'inzego z'ibanze. Niho avuga ati niambie majina ya viongozi wa ngazi za utawala za msingi. Undi rero nawe agiye kumubwira izo nzego. Majina ya viongozi wa ngazi za utawala ni Nuvango, amazina y'abayobozi b'inzego z'ubuyobozi ni mukuru wa kijiji, umukuru umudugudu, mukuru wa kijiji, kijiji tubonyeka ari umudugudu, katibu mtendaji wa kata, ni ukuvuga umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari, katibu mtendaji wa tarafa, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge, mukuru wa wilaya au meya, ni ukuvuga umukuru w'akarere cyangwa se meya, tumwita meya umuyobozi w'akarere. Mukuru wa mukoa umuyobozi w'intara cyangwa se tukamwita gavana, pamoja na meya wa mji wa Kigali, noneho hamwe n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali. Adiri arimushukuru akisema asante sana. Adiri aramushimira avuga ngo urakoze cyane. Noneho nibyo nababwiye nti iyo tuvuga amerekezo nizo naratwagiye tubona kaskazini twabonye kari amajyaruguru cyangwa se niyo nako twabibonye mu isomo ryacu ryo nigishije mu masomo yatambutse. Kusini ni amajyepfo, mashariki ni iburasirazuba, magharibi ni iburengerazuba. Noneho twanabonye ko kijiji ni umudugudu, kata ni akagari, tarafa ni umurenge, wilaya ni akarere, mkoa au jimbo ni intara. Wapenzi wa masomo yetu, tunaendelea kuwapatia masomo kama siku zitaendelea. Ninawashukuru sana kwa kutufuata katika masomo yetu. Kunzi wa masomo yacu, bashimiye ko mukomeza gukurikira masomo yacu, kandi ndakomeza kubashishikariza gukora subscribe kugira ngo natwe dukomeze channel yacu itere imbere, kandi mujye mukora na share ku bantu batandukanye muzi bakunda ururimi rw'Iswahili kugira ngo nabo babashe kubumenya cyangwa se kurahura ubumenyi babukuye kuri channel yacu. Nawashukuru sana, asante, Mungu awarinde.